Mwaramutse neza nshuti z'urubuga hakurya y'ubuzima. Uwiteka abahe umugisha abarinde, Uwiteka abahe umugisha abamurikishirize mu maso he abagirire neza, usumba byose Imana ihoraho abahe umugisha abarebe neza abahe amahoro. Muri iki gitondo tugiye kureba ikintu abantu benshi bakunze kuvugaho bita karuma. Iri ni itegeko rya gatatu mu yo turimo twiga, mu mategeko 7 ashobora gutuma ubaho neza kandi ibintu byawe bikagenda neza, utiriwe urwana n'ibidashoboka no guta igihe. Pardon. Mbere ariko nagira ngo ngire abo nshimira mu kudutera inkunga mu bitekerezo. Abo ngabo ndabashimira, ni benshi. Hari abo tubana kuri groupe ya mbere yo mu Rwanda ya Telegram, hari abo tubana muri groupe ya diaspora. Mwese Uwiteka abahe umugisha. Hari umubyeyi usanzwe afasha groupe, afasha plutôt urubuga hakurya y'ubuzima. Nagira ngo ngire groupe yo mu Rwanda ya Telegram yuko ku 400 mwatanze uwo mubyeyi nubwo ari muri groupe ya diaspora yongeyeho 100,000. Hanyuma uwo mubyeyi ntago azi gutanga kuko yanubwiye ati izina ryanjye ntago se nkariboneho cyangwa se nkaryumve. Uwiteka amuhe umugisha mu gihe cye, mu buryo bwe, no mu busabe buhoraho bw'umwana kuri se, no mu gisubizo cy'umubyeyi ku mwana. Uwiteka amube hafi. Hakaba hari undi mubyeyi wambwiye ati ariko ufite ikibazo cy'imiti. Iyo miti ugenda ukagura amafaranga yawe ukayishyira abantu, ugakoresha essence yawe ukayishyira abantu. Ati nagira ngo ngutere inkunga. Yatanze amadolari 400 ejo narayafashe yo kugura ibiti. Rero nibyo mbabwira abavandimwe, ni nabyo twarebaga mu isomo ry'ejo. Uyu muntu sinigeze nganira nawe n'iki kintu, ariko niba mfashe urugendo nkajya i Butare nkashyirayo umuntu imiti, nkajya i Kibungo nkashyirayo umuntu imiti, nkayigura inaha cyangwa se nkayikora bikandushya, essence nkayishyira mu modoka nkagenda, nkakoresha 40,000 bya essence nako by'imiti cyangwa 50, nkakoresha 20,000 bya essence cyangwa 30. Nkavayo mu gitondo umuntu akanyuza 400. Murumva isomo twize ejo ko riba ryagiye mu buryo ni rihe: tanga uzahabwa. Icyo nabibye mba nagizaruye. Ahangaha ni nabyo tugiye kureba mu bundi buryo. Gusa nagira ngo nshimire uwo muntu, mubwira yuko uko yatanze abikunze, mubwira ngo nawe yitegure ibikubye inshuro 10 ibyo yatanze. Kuko niba narakoresheje 40,000 we agatanga amadolari 400, murumva inshuro bikubyemo. Nawe yitegure gutyo. Nguko uko abantu bakagombye kurema ibyiza hagati yabo kandi bikemera. Ariko muri za nyigisho zifunganye batubwira ko tugomba kujya gutangira mu madini. Ayo madini ngo akaba ari yatanga. Gutanga kwanyu barakugumana, hanyuma ugusubizwa kwanyu nako kukaguma iyo. Ayo madini akaba ari yazamuka mu bujura bwayo no mu bindi, ariko mwebwe mukaguma hahandi. Karagaciyemo wa mubyeyi we rero Uwiteka aguhe umugisha
utagabanije, kimwe n'undi mubyeyi nongere gushimire uko yari afite niko yatanze, kandi narabikoze antuma ku mukene, nuko umukecuru narebye njya kumusura mushyikiriza ubutumwa yari yampaye. Uwiteka guhera umugisha. Bavandimwe rero, ikindi ndabona turimo twaguka mu bitekerezo, haba muri groupe ya mbere haba muri groupe ya kabiri. Ikigaragara amasomo arimo aragenda neza. Burya bavandimwe, amasomo si uko mpora hariya nigisha, ariko le développement de la discussion spirituelle ubwayo n'inyigisho. Icyo ngicyo abantu benshi ntibakunda kucyigishaho, kureka abanyeshuri ubwabo bakaganira bagenda bazamurana. Uko bazamurana biguha isomo rikurikira iryo ari ryo. Ntabwo ari ugupfa kuza kuvuga mwarimu yavuze, mwarimu yigishije, mwarimu oya, kwa kundi muganira. Mfite aho mbibonera, nubwo ntari mu rubuga rwitwa gusakuriza nyuma y'ishuri, urubuga rwiza narwo mwashyizeho, Imana ibibahera umugisha, ariko mfite aho mbibonera. Rero Uwiteka akomeze abagure kandi abahe umugisha mu nzira zanyu zose, kimwe n'abadukurikira ku rubuga rwa YouTube. Nongera kwibutsa gukora like, gukora share na subscribe. Hari ikindi kintu nari navuze ni gutumbwira kugushyira ku rubuga kandi utarakoze like cyangwa utari gutyo. Umuntu umwe agira ikibazo agira ngo niwe nabwiye, ubwo ahubwo yabwiwe n'ibyo atakoze, ariko siwe nabwiraga. Ahubwo kujya ku rubuga ntabwo bisaba icyo ngicyo, ahubwo bisaba kuba ufite application ya Telegram. Icyo ni kimwe, kunyandikira kuri Telegram yanjye nkabona nimero yawe, nkabona n'amazina ukoresha ukayambwira se, hanyuma nabona wujuje ibisabwa cyangwa mu biganiro nabwo nkanabyumva, par réponse intuitive nkagushyiramo. Ntabwo urubuga nduraramo, sinwicaramo, singira gute, sinanga kugushyiramo ngo urambyiga. Donc kugushyiramo nta kintu biba bintwaye muvandimwe, ntukagira ikibazo. Ikindi, ibi bintu byize imyaka myinshi, natangiye kubyigisha mbere y'intambara. Niba rero turimo twiga, wowe ukabona ibyo twiga bifite ibindi bisa nabyo, hano mfite ibitabo, wajya ubwira uti nyereka igitabo kibivugaho cyangwa icyo urimo ukoresha. Ikindi gihe nabyigaga, icyo gihe byari mu mwimerere wabyo. Ubu ngubu abantu basigaye badevelopa ibintu byinshi, donc umuntu akaza akaba umumetere spirituel, akabwira abantu bakaza ku rubuga rwe, abonoma, kwinjira n'amafaranga, kubona umuti n'amafaranga, kugira gute n'amafaranga, akikaba business. Ahangaha c'est pas le cas. Amasaha Imana yampaye yo kujya ntanga ibyo murya by'umwuka ndayakoresha, nawe nyishyuza, kuko njyewe uwo nkorera ni ubugingo bwanjye, ndimo shyira mu mwanya wabwo bwumvira data. Nicyo ngicyo nkorera data. We simukorera komute, ahubwo ndamwumvira. Itegeko rya karuma cyangwa se itegeko ry'impamvu n'ikibitera. Buri gikorwa cyose kibyara imbaraga zigaruka kuri twebwe, nk'uko tuba twabikoze cyangwa tukabishyira mu bikorwa bwa mbere. Tuzasarura icyo twabibye. Iyo duhisemo kugira icyo dukora ngo duhe abandi umunezero n'ibyishimo, icyo gihe imbuto za karuma cyangwa imbuto z'ingaruka z'ibyo twakoze zizaza ari ibyishimo n'umunezero. N'ibyo ngibyo niko bimeze, ntabwo ntibijya bihinduka.
karuma niyo itubwira yuko twigenga mu buryo bwo guhitamo ibyo dukora, ibitekerezo byacu, amagambo yacu, ibikorwa byacu. Navuga ko ari imigozi y'urushundura tunaga hirya no hino rukatuzenguruka. Ubwo rero bya bitekerezo byacu bizaba imigozi y'urushundura, nibiba ibitekerezo byiza bizaba imigozi y'urushundura myiza, nibiba amagambo meza bizaba imigozi y'urushundura myiza, nibiba ibikorwa byiza bizaba imigozi y'urushundura nayo myiza. Ibyo ngibyo ni Swami Vivekananda wabivuze. Akantu nkunda cyane, imigozi y'urushundura wanaze iruhande rwawe imeze ite? Ese ni kuki uyu munsi ikintu nk'iki kikubaho ukavuza iyabahanda ntiwibuke icyo wakoze mu gihe cyashize wakoreye mugenzi wawe? Igihe byabaga ngombwa ko nishyura karma yanjye, alors j'ai payé et c'était très lourd. Donc byabaye ngombwa ko ibyo nagiye nkora mu buzima ndimo bigaruka, byabaye ngombwa ko mbyishyura, kandi mu kubyishyura byarandemereye. Ariko ntabwo nahisemo kugumanywa nabyo, cyangwa se no kuguma ku by'abantu bangaya, cyangwa iby'abantu bamvuga, cyangwa iby'abantu bibwira. Ahubwo nashatse uburyo nabyaza umusaruro ibiri kungaruka. Icyo ngibyo bibaho. Turi mu mubiri ntabwo tubura gukosa abavandimwe, ntitukigire ibyo tutari byo. Umubiri urimo mu mubiri hari ibyo uhakorera bitandukanye n'ibyo ukorera muri roho, bitandukanye n'ibyo ukorera mu bugingo. Hari igihe igikorwa runaka kikubaho mu mubiri ariko muri roho no mu bugingo utabishaka, ahubwo gusa hakaba habayeho kudafata umwanya ngo utekereze ku kintu bitewe na situation urimo ikuremereye, ugasanga ikintu bibaye ngombwa kugihitamo vuba vuba, ariko mu by'ukuri atari ko byagombaga. Ariko by'uko abantu benshi bitubaho ntabwo ari uguca nk'amabere. Twagenza gakeya tukumva, kandi tukumvana hagati yacu, kandi tukagira uko twubahana, tukagira uko twumvikana, tukagira uko dukundana, tukagira uko turemerana ibyiza. Ibitekerezo byanjye, amagambo yanjye n'ibikorwa byanjye bikwerekera bikaba byiza. Ukamenya yuko niba igihe cyanjye cyarageze cyo kwishyura karma yanjye, wari ukwiye gutegereza ukareba icyawe uko kizaza kimeze, tijejera conséquence. Kera nigeze kujya gusura umuntu w'umuhungu w'inshuti yanjye, ngezeyo mbona umugabo n'umugore ntabwo barimo bavugana, babyara uwo muhungu. Hanyuma uwo muhungu sinzi ukuntu yabaye nk'ushyanuka, abwira ise ngo ariko ngo papa, ngo kuki ngo uhora urakariye mama? Ise aramwitegereza n'impuhwe nyinshi, aramureba, aramubwira ngo mwana wanjye, ngo igisubizo ndakiguhaye, nkiguhaye nonaha, ariko uzakibona mu gihe kiri imbere. Numara gushaka uzabona ibi ngibi ndimo ibyo ari byo, nibwo uzamenya impamvu nari mbabaye. Mama, aho ngaho amagufwa yarashegeye seriously. Umubyeyi ntabwo yashubije umwana arakaye, ahubwo yaramubwiye ati igihe kizagusubiza. Uwo muhungu yaje gushaka ashaka ndeba n'ubukwe bwe mbujyamo. Ubu amaze gukora divorce 3. Ntabwo yibuka icyo yabajije se amukanika anamubwira nabi, nta nubwo yumva yuko hari igikorwa yakoze inyuma ye kitabaye cyiza, kuko Roma ntabwo abo babyeyi bari batonganye twumva twebwe, n'uwo mwana ntabwo yari yabyumvishe. Basohotse mu nzu batishimye, umuhungu we ahitamo gucira ise urubanza yihuse, none igihe nawe kirimo kiramucira urubanza.
aho ngaho twabivugaho tukuzuza ibitabo, tukuzuza ama audio menshi nuko, ariko ibyo ngibyo sibyo turimo uyu munsi. Itegeko rya gatatu ni itegeko rya karuma, ni itegeko ry'ingaruka z'ibikubaho cyangwa ingaruka z'ibyo wakoze. Karuma igaragaza icyarimwe igikorwa ndetse n'ingaruka z'igikorwa. Karuma icyarimwe ni impamvu n'ikibitera, kuko igikorwa cyose dukoze kigaruka kuri twebwe neza neza nk'uko twagishyize mu bikorwa, niko kigaruka. Nta bintu by'imikino birimo muri karuma cy'imishinyiko. Twese tuzi ijambo rivuga ngo tuzasarura ibyo twabibye. Iyo witegereje neza rero, bitubwira yuko twakagombye kurema ibyishimo mu buzima bwacu kugira ngo tuzasarure imbuto z'ibyishimo mu buzima bwacu. Karuma rero igusaba gufata icyemezo mu buryo wahisemo neza, ubizi, ubishaka. Ngicyo icyo abantu benshi tutajya dukora. Iki kintu reka da, ariko jyewe nawe mugenzi wanjye dufite uburyo butagira umubare bwo guhitamo ibyo dukora. Buri mwanya mu buzima bwacu tuba turi mu murima w'ibishoboka byose. Umurima w'ibishoboka ni ukuvuga ngo iki, uri hano urareba hari ukabona wakora ibi, birasaba ko uhitamo hano, nuko imbere, inyuma, iburyo, ibumoso, hejuru, hasi, nuko muri wowe, hanze yawe, buryo. Aho hose dufite uko dushobora kugira amahitamo. Ariko se niba dufite ayo mahitamo, duhitamo gute? Akenshi duhitamo tutabishaka, tutazi n'ibyo turimo duhitamo, ibindi tugahitamo tubishaka bitewe n'uburemere bwabyo. Ariko akenshi bya bindi twahisemo tutabishaka nibyo bitugiraho ingaruka cyane. Naho ibyo twahisemo tubishaka uvuga ngo ikizaba nzanywa umuti, ubwo uba wiyemeje. Mu Rwanda ndabakunda sana, bamwe ako kantu. Data we yaravugaga ati uva jyewe ndabikora gutya, zikamwe ayo zitahanye, nta bindi. Ubundi nawe nakoze ikosa akambwira ati ngiye kukunyafura, intagara ziraziba tu, cyangwa kamwe. Papa wanjye kabisa Uwiteka ajya guha umugisha, yaramboneje, yari umubyeyi unkunda cyane. Bamaze kubashyiramo rero yuko abana nta kubahana, none abana basigaye babagangarana, umwana akavuga ukajya kwihisha mu cyumba ukarira. Ngo abana bafite uburenganzira, umwana we ntukamukubita barakujyana muri ribu. Aha, ariko umwana namara kubikirara nanone ya ribu ntizamutwara, cyangwa se serivisi ya renseignement iri mu gihugu cyanyu. Umuntu uzakubwira yuko utagomba guhana umwana wawe, ndabivuze kabisa, aba ari umwanzi w'urubyaro rwawe. Iyo unegereye ababivuga usanga abana babo bo babahana, ahubwo banihanukiriye, atari nko kwa kundi we wamuhanana n'urukundo. Ariko Uwiteka aravuga ngo, muri Bibiliya bizabisome, aravuga ngo Uwiteka ahana uwo akunda. Guhana se ni iki? Usibye amanjwe y'amagambo aba mu isi yo gushaka kwerekana ko turi abatagatifu, tudakora ku bana, tudakora. Ibyo ni ibiki? Ibintu by'amaringoshyo no kwijogonyora mu bintu bitariho, ibintu bidafite ukuri na gukeya kuri aho ngaho.
ahubwo ari ibintu gusa bimeze nk'ubusazi, bimeze nko guta umurongo. Cyakora ngo ni uburenganzira, cyakora nyine kuko mujye mukomeza inzira muyirenge, munayirenge cyane, nayo izabarenga. Iyi nzira yakurenze gendera mu bihuru. Uburyo bwiza bwo kwiga itegeko rya karuma cyangwa itegeko ry'ingaruka z'ibikubaho, kandi izo ngaruka zikaba ari byo wakoze birimo bikugaruka, ni ugukoresha ya karuma mu mbaraga zayo zose, kandi ukamenya amahitamo yawe yose, kuyahitamo ubizi, ubishaka, wabanje gutekereza. Ibi ngibi bigushimishe cyangwa ntibigushimishe, ariko ibintu byose bikubaho uyu munsi ni ingaruka z'amahitamo wagize mu gihe cyashize. Birababaje kuko abenshi muri twebwe dufata ibyemezo duhubutse, ntawe bitabayeho. Ubwo rero akenshi ugasanga ntabwo twibuka yuko ibyo bitugaruka uyu munsi ari twe twabihisemo mu gihe cyashize. Ariko niko bimeze, niko bimeze. Urugero, niba umuntu nk'ubu umuntu agututse, iyo umuntu bamututse bigenda bite? Uwo batutse arababara akanarakara. Ngibyo. Yakubwiye ikintu agushimagiza, uwo bashimagije bakamubwira neza arishima, nuko. Ariko icyo ugomba kumenya, niba bagututse ukarakara, nuko wahisemo kurakara. Niba bagushimagije ukishima, nuko wahisemo kwishima. Abenshi rero tuzi yuko iyo bagututse ari ibisanzwe guhita urakara. Never. Ntabwo ari ibisanzwe, ni amahitamo yawe. Niba umuntu akubwiye ikintu cyiza, ngo ni ibisanzwe ko umuntu ahita yishima. No, nabwo ni amahitamo yawe. Urugero, umuntu ashobora kugutuka, akakwandagaza, akakubwira nabi, wowe ugahitamo yuko utari burakare. Si byo se? Ntiwabihitamo se kandi bikemera? Muri karate igihe cyose nize, iyo nateraga ingumi ya tsuki imbere, umumetere wanjye wari umuhanga yarambwiraga ngo iyo ngumi ntukajye ukeka yuko urimo uyikubita adversary wundi utari wowe. Ni wowe witera, ni wowe wirwanya, ni wowe mubi kurusha uwo ureba imbere yawe. Iyo ngumi ijye uyitera kugira ngo ikibi kikuvemo. Niyo mpamvu abantu benshi bakundaga kuvuga ngo nigisha karate imeze nk'idini, ariko byatumaga abanyeshuri banjye baba abahanga, kuko bagiraga sense nziza y'ubuzima. Kandi nkashimira n'Imana yuko mu bo nigishije, baba bya bindi byo mu moko, abo mwita abatutsi cyangwa abo mwita abahutu, nta n'umwe nigishije wabaye umwicanyi. No, nta n'umwe. Aho ngarukiye mu buzima busanzwe, nasanze nta n'umwe wafungiwe jenoside, nta n'umwe wafungiwe gusahura, nta n'umwe wafungiwe kuba yarakoze igikorwa runaka kigaragaza yuko ari umuntu mubi. Ibyo ngibyo bifite icyo byamaze. Mu gihe bandi bangayaga ngo nigisha karate imeze nk'amadini, abantu babo bashiriye muri gereza, abandi nagize kubabwira abitwaga ba metere kanaka twahuye barimo bica abantu. Umuntu yigishaga abantu kubaho neza, bigisha karate, yagize gute, hamwe igihe kirageze arimo aragenda arasa abantu yabamaze. Bwa bumetere bw'iburi hehe? Abandi ugasanga ni abantu bitwa ko ari abametere ba karate, ariko bagendera ku kintu cy'amoko. Karate aba yigisha ni ibipapuro bimanitse, ushobora kumanura n'umupira ukoropa ugatwika, nta kintu kirimo. Dans le fond, vide.
hasi nta kintu kirimo kabisa. Uwo nguwo ni nkuko wafata un pantin, donc nkuko wafata igipupe ukagishyiramo imigozi kikajya gitera imigeri, gitera n'ingumi, kikayitera neza cyane, kigatera n'ibindi bipupe imigeri bikagwa. Nuko igipupe ni umuhanga, ni igipupe gitera imigeri ariko nta muntu urimo. Ikintu cyose wiga kitaguhindura ntacyo kimara, ibe karate, ibe kung fu, ibe yoga, ibe idini, ibe biki, ntacyo kiba kimaze. Ibintu byose dukora ni twebwe tubihitamo. Umuntu aje akakubwira neza, akakubwira amagambo agutaka, ushatse ntiwakwishima, ahubwo wavuga uti uyu muntu urimo kuntaka afite ikimuzanye, reka mbanze mba aricyo ndeba. Umuntu agututse wakagombye ngo kurakara, wakagombye se iyo wakagombye ivuye, kuki se utahitamo kutarakara? Kuki utumva se ko agutuka afite icyo agamije? Wirakara ubanza umwitegereza urebe. Aho ngaho niho umuntu avana imbaraga zo kubaho muri buno buzima. Ikintu bita le conditionnement cyangwa reflex conditionné, no kuvuga ngo baragututse direct hiturakara. Iyo ni conditionnement, no kuvuga ngo ni ibintu byashyizweho ngaho babashyizemo ko iyo umuntu amututse ararakara, iyo umuntu amubwiye neza arishima. Ariko aho hose ni amahitamo yawe, nicyo batajya bakubwira. Ndashaka kuvuga mu yandi magambo yuko nubwo twebwe abantu twitwa yuko twigenga, ariko turi imfungwa z'ibikorwa byashyizweho. Ibikorwa byashyizweho ushaka kuvuga ni ibihe? Ni ukukubwira ngo umuntu nakubwira neza jya wishima, umuntu nakubwira nabi jya ubabara ndetse unarwane. Donc ugasanga hari ibintu za reaction ziri prévisible ziri aho ngaho. Niba gukupita, niba gutuka rakara, ukamura amaso, imyotsi icumbe mu mazuru no mu matwi, nuko niko bimeze. Ahangaha ndagaruka kuri wa muhanga witwa Pavlov. Iyi myitwarire yacu ayigereranya n'ukuntu ushobora gufata imbwa ukayishyira mu hariya, hanyuma iteka uko ku kiliziya bavugije inzogera, yambwa ukaza ukayiha inyama. Uko bavugije inzogera, yambwa ukaza ukayiha inyama. Direct yambwa ihora ihanze ijisho inzogera ko iri buvuge, kuko izi ko inzogera nivuga inyama iri bugwe. Ko kanumara kumva. Iyo mbwa itangira gutama litiro cyangwa se kurabya indimi, uko bagiye kuvuza inzogera ikabona ko bagana ku nzogera, ihita itangira ikazunguzungurizo, kuko nibavuza inzogera inyamiraza. Sasa ugasanga natwe nuko nguko twabaye. Icyo ngicyo ni ikintu yambwa yafashe icyo bita stimulus, cyangwa se ifite ikintu yabonye kiba kikimplika ikindi, hari kiba kikazana ikindi, icyo kiba kikazana ikindi kigeraho ikindi. Ni ukuvuga iyo inzogera ivuze inyamiragwa, imbwa ikarya. Imbwa ihora ireba inzogera, kuko iyo inzogera ivuze inyama iza, imbwa igahaga. Umuntu nawe ugasanga nuko nguko ariho. Iyo batutse ararakara. Iyo umuntu abonye umuntu aje yarakaye amukanuriye amaso, nawe ahita atangira kurakara kandi ntacyo baravuga. Umuntu aje akanuye amaso akureba nabi, yakugera imbere agahita aseka, agahita agwa amafaranga akagenda, wasigara wacananye kibi. Wavuga uti kuko yasiga n'umutima wawe pulsation zirimo ziterera hejuru. Iyo aje aturutse hariya yafunze ibipfunsi, yakanuye arimo kureba, nawe uhita ujya kuri defensive ugafata akamaye, position yo kurwana, hanyuma yakugera imbere agaseka, ugahita wibaza ibyo akoze. Mu gihe ukibyibaza agakora mu mufuka wenda urugero kuko ukennye, akagwa nk'ibihumbi 20 agahita agenda. Uhita uvuga uti uyu muntu bitebye, kandi tuzi ko agenda arigiye no kugukubita umugeri, ahubwo narizi ko tugiye kurwana, kuko ukoze ibyo ngibyo. Ni ukuvuga ntabwo akoze ibyo wari witeguye.
sasa aha hantu tukiri hano hantu bavandimwe, ndagira ngo mbabwire ahantu ubuzima bwacu buyobera, ni muri kano kantu, muri reflex conditionnel. Ibyo dukora tuzi yuko ari byo bigomba gukorwa, reaction prévisible. Icyo ndi bukore bitewe n'icyo uriya yakoze ni iki, kuko niko bizwi. Iyo bankubise ndakubita, iyo bandakaje ndarakara. Ariko aho hose nta mahitamo, bo bakubeshya ko ariko bisanzwe, society ikubwira ko ariko bisanzwe, ariko buriya ushatse siko wowe wabifata, ahubwo wafata icyemezo gitandukanye n'ibyo ngibyo. Akenshi rero usanga ibisubizo duha ibidukikije bitubayeho bigenda byisubiramo, kandi biba bizwi, kubera ko bizwi yuko niba gukubita uri bukubite, niba bakora akazi uri burakare, niba gushima uri bwishime, nuko bihora byisubiramo. Nta ufata umwanya ngo abihindure, ariko ifashe umwanya ukabihindura biba byiza cyane. Ari nabyo tugiye kurebaho muri uyu mwanya. Ibyo dukora cyangwa reaction zacu iteka usanga zituruka, hari ibintu dukora bitewe n'ibyo abantu badukikije bakoze, kandi bigaterwa n'ibihe turimo. Tukibagirwa rero yuko uko nguko tuza kureyagisa, uko nguko tuza gukora ikintu bitewe n'ibyo abandi bakoze, tukibagirwa yuko ari amahitamo yacu. Rero akenshi ugasanga duhisemo ibintu tutatekereje, tutabihisemo twabitekereje, duhitamo machinaroma, donc nk'imashini ikora ibintu gutyo. Iyo bayakije iragenda nta bindi. Kubera umwanya munini mba nicaye, mba ndi kunywa ka hibiscus, kubera yuko gatuma impyiko zoga neza kandi ntizinanirwe. Naho ubundi nazababaza impyiko zanjye aho zagiye, we nkacanganyikirwa. Iyo ugarutse inyuma mu mitekerereze yawe ukareba amahitamo n'ibyemezo wagiye bifata, akenshi uba ukoze ikintu gikomeye cyane. Kubera iki? Iyo umuntu akora akaje nawe ukarakara agahita yigendera, wumva birangiye. Iyo muhuye umutima wahita utera cyane, ugahita wongera ukarakara atari yanavuga. Hari icyabaye hariya, ni uko nguko kimeze kuri uriya, ni ukuriya simwiyumvamo. Iyo duhuye duhita dutongana, ni uko niyashuhuje gutyo. Iyo ufashe umwanya wo gusubira inyuma mu bitekerezo, ukareba ibintu byose wagiye ufatamo ibyemezo mu buzima, ukabireba, ugasubira reverse, ugasubira inyuma mu bitekerezo, ukareba ibyemezo wagiye ufata, iki gikorwa ubwacyo ni igikorwa gikomeye ku muntu. Ahangaha rero niho uzagusha ya processus cyangwa cya gikorwa cy'ibyo wakoze utabitekereje. Ahangaha uvanamo imbaraga zikomeye cyane. Bitubona kiriya nagikoze kuko abantu bazi ko gikorwa kuri, ariko si cyo nagombaga guhitamo. Hariya nagombaga kugira gutya. Cyagihe iyo ngira gutya ntiba byaragenze gutya. Ako kantu konyine ni nako kantu gafasha n'umuntu kwimenya mu buryo nyabwo. Ako kantu konyine kaguha imbaraga nyinshi zo kubona ukuntu wagiye usitara mu bintu. Ariko nge mbona ko bari kwiye kubikora gutya. Niba ugiye gufata icyemezo icyo ari cyo cyose, ukwiye kwibaza ibibazo bibiri. Ikibazo cya mbere, iki cyemezo ngiye gufata ingaruka zacyo zizaba izihe? Mu mutima wawe uwo mwanya uzahita ubyumva ingaruka zizaba. None se kuki umupolisi aza akagutuka ngo wamugenga we, ntumusubize ngo wamugenga we nawe?
nuko umutima uhita ukubwira ngo numusubiza leta gufunga, ni nacyo ashaka. We kuko yambaye iyo myenda arumva ashobora kugutuka ugaceceka, ariko umunsi mwahuye ya myenda atayambaye numutuka azagira reaction itandukanye niyo wowe wagira. Niyo umusirikare aje akakubwira ati we shenzi kujya hapa, urahita ugenda umbwira utafande naje. Ibyo kurakara reka da byagiye hehe? Umutima urimo urakwereka ko iriya myenda yambaye na kira kintu reba afite mu kuboko ni ikintu bita imbunda kivamo isasu ryiruka cyane ripfumura ryica. Rero umutima wawe wamaze guhitamo icyo gukora kubera ubwoba. Urareba imbunda ugasanga nusubiza akaraba kakubayeho. Umutima wawe rero burya iteka uba uzi icyo ukwiye guhitamo, ahubwo ntabwo tumenya kumva umutima nama wacu. Ikintu cya kabiri donc tubonye ko icya mbere ukwiye kwibaza uti ni izihe ngaruka zizava muri aya mahitamo ngiye kugira, muri iki cyemezo ngiye gufata ni izihe ngaruka zizavamo. Icya kabiri tumubwiye yuko umutima wawe uzabikubwira, umutima nama n'ubutega amatwi, kuko abenshi ntibajya banabutega amatwi cyangwa se ntibanazi ko bawufite. Icya kabiri ukwiye kwibaza uti ese aya mahitamo araza kuvamo ibyishimo ku bwanjye no ku bankikije abandi iruhande? Nimpitamo iki kintu, yaba jyewe yaba nabo turi kumwe, umugore wanjye n'abana, umugabo wanjye n'abana, abavandimwe banjye turi kumwe, ni iki kintu ngiye guhitamo kiri bungireho ingaruka nziza z'ibyishimo, ndibwishime nabo turi kumwe bishime? Niba igisubizo ari yego, komeza. Ariko ndaruka contraire, niba atari ko bimeze ukumva umutima nakubwiye ngo haravamo imidugararo n'imirwano n'imihangayiko, icyo kintu kireke, ni ibintu byoroshye, kiborere. Guhitamo icyemezo kimwe hashobora kuvamo ibintu byinshi bizakugaruka, kandi bikakugaruka mu buryo bizaza ari byinshi kurusha ikintu kimwe wahisemo. Buri segonda ry'ubuzima bwawe icyo uhisemo kirema ibyishimo bizakugarukira wowe n'abagukikije cyangwa abo mubana, cyangwa se kikavamo umubabaro n'agahinda kuri wowe n'abagukikije cyangwa n'abo mubana. Guhitamo neza ugahitamo ikintu kizakugirira umumaro, kikagushimisha, kikaguha umunezero, kandi kikagira umumaro, kigaha n'umunezero abakuri iruhande n'abagukikije n'abo mubana, nicyo iyo wabanje kugitekerezaho neza, nicyo cyitwa action spontanément juste, donc igikorwa gihiswemo kandi nyacyo, donc mu mwuzuro wacyo kiruzuye, nicyo gikorwa nyacyo, mahitamo nyayo, byite gutyo. Ni igikorwa nyacyo gikwiye mu gihe gikwiye. Mbona ibyo nkunda kuvuga, nkunda kubivuga. Ni igikorwa gikwiye cyangwa ni amahitamo akwiye mu buryo bukwiye, mu gihe gikwiye, mu bantu bakukikije n'ahakwiye. Nongeye kuvuga ngo mu bantu bakwiye, harya baba badakwiye. Nuko igikorwa cyangwa amahitamo nyayo ni cya kindi kigaburira ibyishimo n'umunezero ugikoze, kandi kigaha ibyishimo, kikagaburira ibyishimo n'umunezero abamukikije n'abari kumwe nawe. Hariho akantu nashakaga kugira ngo mwumve, sinakantu ni ikintu, nibwo ni isanzure. Isanzure rifite ukuntu ridufasha buri munsi mu kintu.
isanzure iteka buri munota, iteka buri segonda, isanzure riradukoresha ariko ntabwo turyumva. Isanzure ridukoresha hehe? Buri segonda, buri munota, isanzure rifite ahantu rikorera muri twebwe. Aho hantu niho nshaka kubabwira kugira ngo iteka ujye uhajya wumve icyo isanzure rikubwira. Icyo gikorwa isanzure ridukoraho kijyana n'ibyo twumva mu mubiri. Isanzure rifite ukuntu rivuga tukabyumva mu mubiri. Ese bigenda bite? Umubiri wacu ubasha kumva ibintu bibiri: kumva utekanye no kumva udatekanye. Umuhaya nibyo avuga ngo titekanye ngo sintekanye. Niba udatekanye suri mu biki? Utekanye ahangaha aho uri hose, icyo ugiye gukora, tuvuge niba uhuye n'umuntu akazana imigati, burya uzite ku cyo umubiri ukubwira. Hari igihe ureba umugati ukumva ntabwo ufite amahoro, cyangwa ureba umuntu ukumva ntufite amahoro, wagera imbere wahora n'undi ukumva muri wowe directement uhise umwishimira. Isanzure rirakubwiye n'ibyo bintu. Umuntu akaza ati narinje kugira ngo mbereke uburyo muzajya murangura ibintu ibiki, ukimubona ukumva ntumwishimiye, ariko wakwiha kumutega amatwi akakubwira amagambo nk'ay'abagombozi bikarangira ukoze bya bintu yakubwiraga, nyuma ugahomba, ukazajya uvuga ngo nyamara nkimubona ngo umutima warambwiye ngo uyu muntu wapi, ngo ariko ngo ndanga ndinangira. Ngaho aho isanzure ritubwirira. Igihe cyose ugomba gufata icyemezo, jya wumva umubiri wawe uko umeze, unawubaza uti ese nifata iki cyemezo biragenda bite? Niwumva umubiri wawe udatekanye, jya umenya yuko icyemezo kiza kuba atari cyo. Niwumva umubiri wawe uhise utekana kumva ni sawa, hita ugikora. Abantu benshi bitewe na bya bintu bya chakra twize tuzaniga neza mugasanga ibi byose bizagenda byicomekanya, muzishima umunsi hari umunsi muzamwenyura abavandimwe, ndabibijeje kabisa. Ku bantu bamwe iyo isanzure ribakoresheje, hari ababyumvisha muri plexus solaire cyangwa muri chakra ya hano, muri plexus solaire hano ku gatuza ahangaha, ukumva ntutekanye, ukumva muri wowe ufite ikintu kigukanze hano mu kameme, hano agana mu kameme cyangwa hejuru y'uburyo kumva no, kumva no, cyangwa kumva bise bifunguka. Ariko abandi benshi bo babyumvira mu mutima. Tega amatwi umutima wawe icyo ukubwira ujye uhura n'umuntu. Tega amatwi umutima wawe icyo ukubwira ugiye guhitamo. Tegereza icyo umutima uri bugusubize. Tegereza igisubizo kivuye mu mubiri kiri buze kimeze mu buryo bwo kumva ibintu ni sawa cyangwa urumva uri gene. Nubwo kaba ari gakeya ukabyumva kari ahantu kure, ukumva ufite ukuntu uri gene ukuntu, ariko kaba gahari mu mubiri. Iyo wumva wishimye ukishima direct, nabyo biba biri ahantu hariya mu mubiri ahantu. Nguko uko isanzure rikoresha umubiri wacu mu kutuburira. Iyo uzi gutega amatwi ntuhubuke ngo bazanye inkoko izingahe ni 30 kwa manwe baguze, urumva ikintu banshije kubaza baguze kwa Rudasingwa baguze se nabo nijye usigaye nanjye ndagura. Oh la la.
ba kwa kana kabaguze superi natanzwe ukabuza umugabo w'amahoro ngo hirya baguze superi, hirya bahumuje ibiryo birimo hariya batetse hariya, umeze ute, urinde uri hehe? Umutima w'umuntu niwo utanga igisubizo nyacyo. Abantu benshi bibwira yuko umutima wabo utagitera, utameze neza, ariko siko bimeze. Umutima uri intuitive, uhitamo bije neza, ntabwo uri holistique ngo ube oya, umutima uri contextuel, donc uri relationnel, ufite ukuntu wihuza n'ibintu, ujya muri context ibintu birimo, urumva? Ntabwo uri holistique uvuga ngo ibi ngibi bimeze uko nguko bigomba kugenda uko uhora uca imanza cyangwa se ugira no. Umutima wawe ufite ukuntu y'ibintu biri aho ngaho ubyumva, ugahita ukubwira ngo ibi ngibi wapi, ibi ngibi sawa, ukumva ntufite amahoro uri kumwe n'umuntu muhunge, ukumva gutyo. Hari igihe ushobora kuba urimo ugenda ukabona umuntu araje akubwiye ngo wampaye itike nkajya mu mujyi, nta kindi akubwiye. Uwo ngo ni ugusaba se, ni ugutegeka, ni ukugira ukumva ubayejeje, warangiza ukayamuha kuko abantu bakureba. Nawe yavuze ati nimusaba imbere y'aba bantu ari bugira isoni zo kunyima, ariko direct wakati inyuma ugasanga yicaye ageretse akaguru ku kandi, ararya burusheti, aranywa bya biyoga bya ngufu basigaye bakora nuko ngaho nguko. Umutima ni ordinateur y'isanzure. Umutima ubamo imbaraga mu mwuzuro no mu mwimerere wazo, imbaraga z'ubumenyi n'imbaraga zitagira uko zingana zo gushyira ibintu mu buryo. Kandi umutima buri kintu cyose ugishyira mu gaciro kacyo. Hari igihe uba wumva udahari, kumva umutima wawe ntuwumva neza, ariko umutima wawe buri kantu kose urakajora mu buryo burambuye cyane kandi mu gihe gito cyane kurusha ibyo wowe uri butekerereze mu bwonko ukabishyira mu bikorwa. Ushobora gukoresha iri tegeko rya karuma mu gukurura amafaranga uyazana kuri wowe, ubukungu, ibintu byiza byose, igihe cyose ubishakiye wabikora. Ariko ibingibi kugira ngo bikore ugomba kubanza kumenya yuko ahazaza hawe habyarwa n'ibyo ukora uyu munsi. Ahazaza hawe habyarwa n'amahitamo yawe y'uyu munsi. Niwubaka ikintu cyiza mu ntangiriro kikaba ari cyiza, uzaba ukoresheje karuma yawe neza. Uko uzazamura amahitamo yawe mu buryo bwo guhitamo wabanje kubyinjiramo, ukabitekereza, ukabijora, ukabaza umubiri wawe, ukabaza umutima wawe, ugahitamo ikintu ari uko wabonye kizaguha ibyishimo, kikabiha n'abo muri kumwe cyangwa abagukikije. Karuma yawe uzaba uyihinduye zahabu. Ahangaha ushobora gukoresha ubwo buryo ukarema ibyiza, ariko wanabihisemo wavuga uti sinshaka kwishima, sinshaka no gushimisha abanyegereye, kanze guhereka, ugafata ibyo byemezo. Ubwo rero witegure yuko uzabisarura. Ushobora no guhitamo gukora ibyiza, ukarema ibyishimo n'umunezero kuri wowe no kubagukikije, uzabisarura. Ariko noneho igihe karuma yawe igeze, cyangwa igihe cyo kwishyura ibyo wakoze, ni gute wabyakira? Hari ibintu ahangaha ndavuga kwa kundi wahisemo ibintu utabitekerejeho, hanyuma igihe kikaba kigeze cyo kugira ngo wishyure. Noneho ndakora iki? Mbyakire gute? Igihe cyo kwishyura sawa kirageze, ndabibona, ariko nkora iki? Ni gute ibintu nabisohokamo neza?
ibi ngibi ni ingaruka z'ibyo nahisemo zirageze, ariko ndabigenza nte? Icya mbere, ushobora kwemera yuko ugomba kwishyura imyenda yawe, ubundi byitwa dette karmique. Donc ukavuga uti jyewe niyemeje kwishyura imyenda y'ibyo nakoze. Abantu benshi ni nacyo bahitamo batanabizi, ibintu bikamubaho nuko akabyemera, ibintu bikamubaho gutyo, niko bimeze. Hari ibyago bikumbaho, sinzi aho bituruka, kubera iki? Ntabwo azi yuko ari ingaruka z'ibyo yakoze mu gihe cyashize ziri kumugaruka. Nibyo njya mbwira abantu. Hari akantu nasomye ahantu gasetsa cyane, ngo kwigiza nkana ni iki? Ngo kwigiza nkana ngo ni igihe usanga umukobwa yabashije kuvanamo inda umwana akamuta muri wese, ngo ariko ngo yabona ngo akabwana k'imbeba ngo kumva aravuze ngo dore ukuntu kameze, ngo ntabwo nakica rwose, ngo akakagirira impuhwe. Dufite sinizime iteye ubwoba, tugeze kure ku isi hano, nitutagaruka turahiye, turiyotsa mu bikorwa byacu bibi kabisa. Ngo umuntu agakuramo inda umwana akamujugunya muri wese amubona, ariko yabona imbeba akayigirira impuhwe. Kwigiza nkana. Kuba ufite umugozi ugiye kwiyahura, wabona inzoka ukirukanga, waretse wagumya hamwe ikakurya n'undi kugiye gupfa. Wabona ikibangu ukiruka, imbwa yamoka ugafumyamo, kandi urashaka kujya kwiyahura. Hari uburyo ubona ko isi abantu bigiza nkana. Umuntu araza akakubwira ati nakuyemo inda 5, ati narasenze, natanze amaturo bantegetse, Imana yarambabariye, ariko simbona urubyaro. None Imana ko yari yaraguhaye urubyaro, warangiza ukarumarira mu musarani cyangwa se mu migezi n'ahandi, wabonaga yuko ibyo umara hari ibyo urema. Sasa birimo birakugaruka, urimo urabuze abahanda. Serious twagiye Niba nababwiye inti mujye muza mbabwira inama y'icyo ukwiye gukora. Wavuye mu gihugu cyawe wibye amafaranga, uragenda ujya Tanzania, ujya kubayo, ujya gucuruza, uracuruza bikanga, uribaza impamvu byanga. Abantu iteka bahora bakwiba. Ayo mafaranga se yavuye hehe? Ntaho wibuka. Wibye wanya amafaranga, uratoroka uragenda, ngo ugiye ngo gushaka ubuzima ngo bizacamo. Subira iwanyu ubanze wikiranure nabo, ujye mu mujyi unahagarare ku giti, urubuto ruragwa urugurisha ubona amafaranga. Barirwa baguhiga ngo bakwice. Mu gihe gishize wahigaga abantu ngo bice. Ndashaka kuvuga yuko ahangaha hari ibintu byinshi biba bitubaho. Wowe ukabwira umuntu ibiri kukubaho, ariko ntabwo ujya umubwira ibyo wakoze. Ahangaha ntabwo mvuga ngo ngewe hazagira umuntu uza kumbwira ngo nakoze ibi n'ibi, no, ntabwo ndi muri iyo nzira, kuko si n'umurimo wanjye, si n'ibintu, ntabwo ari ibintu. Ahubwo wowe ibwire ibyo wakoze, ibuka ibyo wakoze, tekereza, subira inyuma, urebe ubuzima wabayemo, hanyuma urebe ibikubaho uyu munsi, hari icyo uri bubone. Abantu benshi bakunda rero guhitamo iyi nshuro ya mbere mvuze, kwemera kwishyura ibyo wakoze. Ahangaha ariko ushobora kwemera kubyishyura bikaba ari ikintu uhisemo ubizi ubishaka. Umubabaro mwinshi ukunda kuba mu kwishyura ibyo umuntu yakoze, kubera yuko itegeko rya Karuma rivuga yuko nta gikorwa na kimwe kitishyurwa, nta deni na rimwe ritajya ryishyurwa. Icyo ukoze byanze bikunze uracyishyura, kibe cyiza uracyishyurwa, kibe kibi uracyishyurwa. Mu isanzure hari systeme ya comptabilité yuzuye, itari yayindi mu gukuramo amazero
ndandika 0 mbike 9. oya, hari imbaraga z'ibigenda n'ibigaruka, debit na credit. icyo urekuye, uburyo ukirekuyemo, ibitekerezo biherekeje icyo ngicyo urekuye, bibe byiza bibe bibi, bizagaruka uko nyine. nako kantu twari dukwiye kumenya. aha rero hari uhitamo akavuga ati jyewe nzabyishyura, narabikoze ngomba kubyishyura, nuko akaguma aho ngaho, nabwo ariko uhisemo kubyishyura nta kintu ukoze. ariko hari ubundi buryo bwa kabiri, ushobora kuvuga uti mu minsi ishize naribye, none barimo baranyiba, reka nze ndebe uburyo ibintu nabibyaza umusaruro. ushobora kuvuga uti ko nibye nanjye bakaba banyiba, isomo ndi buvane muri ibi bintu ni irihe, reka ndebe isomo ririmo. kuki ibi bintu bingarutse, kandi kuki igihe nakoze bya bindi, ni irihe somo navanamo kugira ngo abankikije, abo nse nigisha, bizabagirira umumaro wo kuzabikora. aho ngaho karuma yawe ugiye kwibyaza umusaruro. iri bukubeho yego, ariko uri buyihindure nziza. ubwo aho ngaho nanone ugize amahitamo meza, ku buryo muri uwo mwanya iyo karuma irimo kukubaho uyihinduye nziza mu gihe kizaza. ku kantu harimo nuance ikomeye cyane, harimo inguni iryoshye. donc urimo urishyura karuma yawe. muri cya gihe urimo yishyura, uko uri bwitware muri kwa kwishyura karuma nabyo bizakugaruka. noneho uhisemo yuko ya karuma uyibyaza umusaruro mwiza, ukagenda ukabwira abantu uti mwa bantu mwe ntimubone ibingibi barimo banyiba, nanjye naribye, nagira ngo mbabwire ngo ntimukajye mwiba. kwiba ni bibi, dore ukuntu biri kungaruka, ni mubirebe. ntimungirire impuhwe ngo mugire ngo ni ibyago bindi, naribye narazengereje, ntabwo ndi umuntu. bata uti naribye, uko mundeba uko naribye, uko birimo bingaruka uko naribye, rero ntimukajye mwiba. ukababwira amasomo uvanyemo, ukabwira ukuntu bibabaza. nuko ubwo ngubwo rero urimo uratera imbuto z'ibyiza muri cya gihe urimo wishyura. noneho daruma yawe cyangwa misiyo y'ubuzima bwawe urimo, iyo daruma tuzareba mu gice cya 7 cy'aya mategeko atuma ubuzima bwawe buba bwiza. bituma karuma yawe uyihindura ikindi kintu cy'umusaruro, uyibyaza umusaruro nubwo urimo wishyura. sasa kubera yuko muri cya gihe urimo wishyura, urimo urishyura biragutsikamiye, ariko ubyajemo umusaruro. ni ukuvuga ngo rero imbere uremye ikintu cyiza cyaje muri negativity, cyaje ari kibi kuko urimo wishyura ikibi wakoze, ariko isuvanamo icyiza. ubwiye abantu uti muramenye muzirinde iki n'iki. ubwo imbere directement uremye ikintu cyiza, na karuma zawe urimo urazihindura nziza, zizajya ziza uzivanemo amasomo uyatange abantu birinde. urumva ko kantu ahangaha hari ubwenge. ushobora kujya kwigisha, nigisha abantu karate, noneho nari naramaritse imigano bagakubitaho bakora za blocage, tugakomeza. umuntu yakubitaho bwa mbere akababara, ukabona undi aravuze ngo ngo nakubite cyane, kuko we yakubiseho nabi arababara, arajya ngo na mugenzi we ababare. kamubwira oya mureke. tukajya mu nzu tukajya dushimashima ku mugano, dushimaho, ejo ukumva urimo urakubitana imbaraga, ejo kugeza ubwo ya migano twayikubise igashwanyagurika. urumva blocage twabaga dufite uko yabaga imeze. mu kubloka abantu bagukubise kabloka gutyo, umuntu yagukubita igiti ukagicamo kabiri, nuko byo ngibyo bo twakinanye barahari barabizi. ariko icyo ushaka kuvuga ni iki? iyo wifurizaga mugenzi wawe yuko ikintu kibi kimubaho, directement mu minsi mike yanahitaga mbibona wowe kikakubaho. mu kwigisha abanyeshuri nigiyemo ibintu bikaze cyane.
niba urimo wigisha ukavunika ukuboko cyangwa ukavunika ukuguru, ukibuka ko hari umuntu wigeze gukubita umugeri ukamuvuna ukuguru, kandi wowe urugero wari urimo ukora siporo, wakoraga siporo nta muntu wari ugukubise ariko uvunitse ukuguru, kandi uvunitse ukuguru kw'imoso n'undi wamuvunnye kw'imoso, ushobora kubyazamo umusaruro gute? Ushobora kureba uburyo wakozemo siporo ugasanga bibagiwe kwishyushya, ugasanga bakoreye ahantu hanyerera, ugasanga birukanse bambaye inkweto runaka zitagendanye no kwirukanka, ugasanga ukagenda ukandika agatabo ukagashyira hariya ukabwira abantu uti bavandimwe nimujya kwiruka ntimukambare inkweto zimeze gutya, ntimukwirukanke muterura amaguru gutya na gutya, ntimugatambika ibirenge ahantu hameze gutya, ntimukazamure nk'abakora cadence de pied, uzamura ukuguru cyane umanura ahantu hameze gutya. Donc ukabivanamo ubutumwa uha bagenzi bawe, icyo gihe ya karuma irimo kukubaho uyibyaje umusaruro. Karuma yawe yose ikubayeho niyo yaba ari mbi gute, wowe ushatse wayibyaza umusaruro. Ni ikibazo cy'amahitamo, aha naho ni ikibazo cy'amahitamo. Uburyo bwa gatatu ni uburyo bwo gutaransanda karuma yawe. Muri cya gihe wowe urimo wishyura ibyo wakoze, ni ugukomeza ukinjira muri ya breshe twavuze, muri cya cyuho, ukajya mu murima ubamo imbaraga mu mwimerere wazo no mu mwuzuro wazo, ukiga. Ndimo ndishyura yego ariko reka nanige. Donc karuma ntikugereho urutabi, ntigutsikamire, ukiga ukajya kuvoma imbaraga z'umwimerere muri wowe, muri roho, mu bugingo. Icyo gihe umeze nk'urimo nk'umuntu ufashe umwenda uriho ibizinga 10, uko ujanditse ukavuguta kimwe kivaho, gutyo inshuro 2, inshuro 3, ibizinga bigenda bivaho gutyo kugeza igihe umwenda uza gucya. Imbuto za karuma yawe zimaze kugaruka, uzagenda uzoza ukurikije kwinjira muri za mbaraga mu mwuzuro wazo, za mbaraga z'umwimerere cyangwa za mbaraga nise zitwa pure potentialité. Ni ukuvuga ngo muri cya gihe urimo wishyura, wowe urimo uraniga, urimo uranavoma hakurya muri wowe, hakurya mu mwuzuro wawe, hakurya mu mbaraga z'isanzure zikugize, mu mbaraga z'isanzure zigukikije. Urimo urakora ya don yo gutanga, uragira gute? Nubwo urimo ubabara ariko urimo urakora. Ibyo ngibyo umuntu abishobora cyane cyane mu gukora meditation, ukabasha gutandukanya ibikubaho ari ingaruka, ukabasha no gutandukanya ibyo ugomba gukora kugira ngo za ngaruka zitakuremerera cyane. Aha karuma yawe uba wayigiye hejuru, uba usa nk'uyiyoboye, ufite ahandi uvana imbaraga zo kwihanganira ibikubaho. Ni muri ya meditation, ni muri kwa gukora ibyiza, gutanga, ni mu kugira gute nubwo ubabaye, tegeka, irema icyiza, karuma yawe uraza kuyitegeka. Igikorwa cyose kibyara karuma izagaruka imeze ukuntu. Iyo ufashe itasi ukanywa ikawa, icyo nacyo ni igikorwa gifite uko kigaruka. Kuko urugero, iyo unyweye ikawa uko ikuryoheye bijya mu bubiko bw'ubwonko bwawe. Iyo memoire ifite imbaraga n'ubushobozi bwo kurema ubushake. Ubwo bushake butuma cya gikorwa cyongera kikabaho, ukongera ukanywa ikawa.
sinzi nawe aka kantu mukumvishe neza. Kunywa ikawa ubwabyo ni igikorwa kibyara karuma. Ushobora kuvuga ngo kibyara karuma gute se? Igikorwa ukoze cyo kunywa ikawa gituma memoire yawe ifite uko ibyandika, ikavuga ngo ino kawa iraryoshye. Mu rugero, ya memoire ifite imbaraga n'ubushobozi bwo kurema ubushake muri wowe. Ubwo bushake buzatuma buzabyara nanone buzarema gukora cya gikorwa cyo kunywa ikawa. Urugero, nzamuye itasi ndanyweye, iraryoshye, memoire irabitse. Memoire ihise ibyara imbaraga n'ubushobozi z'ubushake, biraryoshye. Ubwo bushake buzatuma ikindi gihe nongera nkanywa ya kawa, iraryoshye. Donc uko nazamuye nkanywa, karuma yahise yiyandika, nzongera nkwe. Ninza nkanywa iwawe ikawa muri restaurant nkumva irabiye, direct memoire irandika, iyo ni umwaka ubanza n'itaka kabisa. Ni ibisogororo, ni ibishingwe, ni ibiki. Uyu nguyu ni ikawa azi icyo ivuga, azi uko itekwa. Ubwo rero uko nabigaye, imbaraga n'ubushobozi byaremye ubushake. Ubushake rero buhita bumbwira ngo sinjya nkwa ibisogororo n'isatumba n'imizogororo n'imisyi, ntabwo nzagaruka hano. Iyo ni karuma. Ordinateri ikora cyane ya roho yawe igizwe na karuma, igizwe n'urwibutso rw'ibikorwa byawe, kandi igizwe n'ubushake bukugenga. Roho yawe ni ipaki y'ibintu byinshi birimo imbuto za karuma, ni ipaki irimo urwibutso rw'ibyakubayeho, kandi ni ipaki igizwe n'ubushake buzashyirwa mu bikorwa bitewe n'ibyakubayeho uko wabyumvishe, byaba byiza byaba bibi. Niwita kuri izo mbuto uzamera nk'umuremyi w'ukuri kugomba kukubaho. Nuba uhitamo agafata ibyemezo, uzarema ibikorwa bizabyara gutera imbere kwawe wowe bwite ndetse n'abagukikije. Ngiki icyo usabwa gukora muri ibi bintu bya karuma. Igihe cyose karuma yawe izaba ari inzira yo gutera imbere mu byishimo byawe wowe bwite ndetse n'abantu bagukikije, icyo gihe karuma yawe iteka izagaruka ari ibyishimo n'umunezero kuri wowe. Uko ushobora gushyira itegeko rya karuma mu bikorwa, ushobora kuvuga uti, icya mbere ushobora kuvuga uti, uyu munsi igikorwa cyose ndi bukore ndagikora nabanje kugitekerezaho. Ndabanza nitegereze buri kintu cyose, njye kugihitamo ari uko mbonye cyagirira jyewe ubwanjye akamaro mu gihe kizaza, kandi kikagirira akamaro n'abo turi kumwe. Cya kabiri ushobora kuvuga uti, igihe cyose ndi bufate icyemezo ndabanza nibaze ibintu bibiri. Ndi bubanze nibaze niba ingaruka zabyo nzazihanganira kandi niba ari nziza. Icya kabiri ndi bwibaze niba bizampa ibyishimo n'umunezero n'abankikije. Ndareba, ndacagura, ndacayura. Icya gatatu uravuga uti, ndaza kubaza wa mutima wanjye mu mubiri, ndetse ndabwira n'umutima wanjye unyobore hakoreshejwe ya message yo kumva bitanjyamo no kumva binjyamo. Amahitamo runaka ninumva ampaye kumva binjyamo ndi bubikore, ariko amahitamo yanjye naza kumbwira yuko ninza kumva bitanjyamo ndabireka, cyangwa se ndabanza ntuze fate ka pause gatoya nitegereze ingaruka z'ibyo ngiye gukora, kandi mbirebeshe indoro yanjye y'imbere muri njyewe.
aho ngaho rero inama ziri buze kuva mu mubiri muri rya jisho ndebesheje ry'imbere muri njyewe mu kwitegereza ibintu, nirimbwira yuko ibyo ngiye gukora ari byiza kuri jyewe no kuri wa wundi unkikije, kuko niwibara jya ubara n'ugukikije, nutabara ugukikije nawe uzaba utibaze. Hanyuma rero ibikorwa byawe ugiye guhitamo, niba ubona bizaba byiza kuri wowe no kuri mugenzi wawe, ubihitemo. Ariko nusanga biriba byiza kuri wowe bikaba bibi kuri mugenzi wawe, automatikoma nawe byabaye bibi. Ni nk'uko wahitamo amafaranga ariko ukahitamo mu buryo bagenzi bawe bose babara, icyo gihe ya mafaranga ushobora kuzayabona ariko ugasanga butike zose zirafunze, ukayasunzana ugapfa. Icyo mugenzi wawe atarimo ntacyo kizakumarira. Ita kuri mugenzi wawe. Uwiteka abahe umugisha, abarinde.